Nta na rimwe nigeze nkora affaire ngo failing mu buzima bwanjye. Niyo nakora affaire imwe, ariko aba ari affaire nyaffaire itandukanye n'izindi affaire. Ese koko ni uwawe? Ibyo ntabwo nabivuga mbibeshya, kuko ibyo kwitira umuntu, ibyo byararenze. Hari ibimenyetso, nawe niyo wamubaza yabikubwira, niba udafite ni nomero z'ubwirinzi gute. Ariko icyo ngamije cyane cyane si ukurata umukinnyi, ndashaka kurata ibikorwa. Ibikorwa turimo, igikorwa cya nyamukuru ni uko APR iri mu marushanwa akomeye bayihuje na champion wa Afurika, kandi turabanza kubigaragariza aha ngaha, buri muntu wese areba uko yarokwise. Hanyuma ikizakurikiraho bazajya kubona babone ebana champion wa Afurika arahigitswe, agiye ku ruhande, kandi birashoboka yewe. Ubu urabona kuba Mamadou Sy nk'umukinnyi wawe ari kwicaza buriya Mutogu, urabona wowe ku giti cyawe ni uko murusha cyangwa Oya, wenda? Na profile ya Mamadou Sy ntiwagereranya n'ibindi. Mamadou Sy yabaye umukinnyi mwiza w'irushanwa rya CHAN cyagiye ryaberaga muri Algeria muri Kivu. Ubwo rero urumva ko ntabwo wafata umukinnyi wabaye umukinnyi w'irushanwa nka ririya upfe kumugereranya na buri mukinnyi wese. Ubwo rero nagira ngo mbwire Abanyarwanda ngo bitege Mamadou Sy utandukanye n'uko batekereza, ariko bitege APR ikomeye muri, kuko nawe nakora wenyine, akorana n'abandi, nibo batuma aba umukinnyi ukomeye. Ari uteganya kuzana muri APR umwataka? Byanga bikunda akazi kanjye ni ubwagenti, kandi byanga bikundaho ikipe yanjye noneho kubw'umwihariko ya APR yaba ikeneye umukinnyi, kandi uzi neza ko akazi kanjye ndi super, kandi mporana abakinnyi bitwa super players. Ubwo rero byanga bikunda ubajije igisubizo ahubwo. Wowe ukoze nka mwarimu, mwarimu ni ukubaza icyazo. Nyuma rero y'igihe kirekire mugarukira ku nzira cyangwa se ku rugo, twizere ko noneho amatsinda, umufana wa APR aho yaba ari noneho yakizera ko bishoboka nyuma y'abakinnyi mumaze kongeramo ndetse n'imikino ya gishuti noneho muri kubona kandi iri ku rwego ruri hejuru? N'ubu mbivuze nonaha, njyewe mbivuze nonaha, nababwiye ngo mujye mutandukanya APR na ya kipe ya yindi igenda igatumira ntitere mu izamu na rimwe, n'igitego kigiyemo bakaba bagitsinze, hanyuma bakarokera icyo bita ngo ni banga beri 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 beri. Muzi icyo aricyo? Ni amarongo. Umuntu waje kuronka azana abazungu baza by the way ntarajya aho ngaho. 11 ni abazungu. Kuko amatsinda yo twiteguye kuyageramo, ahubwo ntaragera aho ngaho. Bazanye abazungu, abo bita ngo ni abazungu, baje ari 13, baza babiri. Urabizi mu kibuga hajyamo 11, babiri bari hariya Kimironko bacuruza inyanya, 11. None baravuga ngo kuko ngo Abanyarwanda ngo abantu ntibazi ibintu, ngo Abanyarwanda ngo bashukwa ngo n'uruhu rw'iki, ngo rw'abantu bera. Baravuga ngo reka baze kwibira amafaranga ako ya kipe, ngo harya ngo ni Murera yagorwa, ngo ni mure. Ahubwo reka nkubwire, ahubwo uzi izina bakwiriye kwita, bazayite Mushutswe, niyo ishukwa. Ahubwo tekereza akoze bafashe. Noneho hari umunyezamu uri hariya we, reka mbagire inama, kuko ari Abanyarwanda, kandi burya Abanyarwanda bagenzi bawe niyo wabakubita ukubita ushyiramo imbabazi. Nibafate Sugeraho kugira ngo bafate Bangi Beri, bafate Rwabugiri, bakure muri ya munyezamu n'abana b'Abanyarwanda n'ubundi bariya nta kazi bafite, aho kugira ngo bafate. Nimureke mbabwire, natanze ubutumwa, ndakubwira ngo wowe mukobwa mwiza w'Umunyarwandakazi aho uri, niba ushaka kugira ngo uhore usa neza, va ku gufana Rayon Sport, kuko nuramuka ufannye Rayon Sport amavuta ntazagufata, uzagenda babone ufite umwera, abantu bajya bagira ngo urwaye ise, kandi ari ukubera agahinda ko gufana ikipe idatsinda. Noneho uhorana agahinda n'ibibazo ku isi, ukora ibyaha, igihe nikizagera ukajya mu ijuru usange ubwo urabizi, ubwo umuriro ugutegereje. Ubu rero kugira ngo ubeho neza ku isi no mu ijuru udafite ibyaha, fana ikipe itsinda, fana Gitinyiro, fana ikipe ifite amateka, fana ikipe yatsinze champion w'isi yari imaze gukina iki. Uretse Mazembe, urabyibuka Mazembe yavuye gukina na Barcelona igikombe cy'isi, iraza hano, nta yindi kipe yari yabikora muri Afurika, iraza hano i Kigali ngo abarubere bakubita igitego bavuye kuri Champions League finale y'isi. None se iyo uvuga ukaba APR, mujye muvuga amateka, ariko cyangwa ntabwo muzi APR amateka yayo. Nuko rero ubwo rero guhera uyu munsi ba bandi bazanye abazungu mushenzi, abo bita ngo ni abazungu mushenzi, abazungu mushenzi, ba bazungu babuze uko babaho, nimujya mubabona ni Burayi ngo nibo ariko babwira buriya koko, biriya ndimubwire, biriya ni ibiki koko? Super, abantu bati stade yari yamanutse. Icyo cyo reka nkubwire sibyo, uretse icyo cyo reka nkubwire sibyo, stade oya, ibyo byo kuvuga ngo stade yari yambaye ubusa, wenda ntabwo abantu buzuye koko, ibyo ndabyemera, ariko abantu kuza baje, ariko wenda ntabwo baje uko twabishakaga. Ariko haracyari imikino, tugiye kwikosora n'abafana ba APR nabibabwiye, nababwiye ko iki ari igihe cyo kugira ngo noneho tugire duto twereke ikipe urukundo, tuyire hafi nayo izatwereka ibyo tuyisaba. Ariko ntabwo gutsindwa, nyamwunda kubivuga, gutsindwa si bibi, ikibi ni uguhora utsindwa. Ariko. Ariko nta muntu ku isi udatsindwa, ariko ikibi ni uguheranwa n'intsinzwi, ugahora utsindwa. Asante sana. Murakoze cyane. Ahasigaye mwese, nubwo muri abanyamakuru, ariko ubwo namwe kugira ngo mujye muhora mwishimye, mukora akazi kanyu k'abanyamakuru mwishimye, n'amakuru agende neza, mujye mufana Gitinyiro, mutinywe muba abagabo. Murakoze cyane.